kubera ko bishoboka. Nawe birashoboka ko uyu munsi waba umujeje amafaranga mu gihe cyose waba umaze guhamagara muganga mwami. Muhamagare kuri nimero ugiye kubona imbere zawe, bityo nawe ubashe kuba waba umujeje amafaranga. Aya ni amafaranga agiye guhabwa abamere abemeranyijwe neza ko bazahabwa umutungo. Bityo rero nawe ndagira ngo uyu munsi umunsi wawe ubashe kuba wabona umutungo. Irebere bigiye kuba byakurikira. Mwemuretse mwitonde ibyo ibyo n'amateka bya muganga mwami. Niba nawe ufite ikibazo kuri ubu ngubu, ukaba ushaka umutungo cyangwa se ukaba ushaka ko muganga mwami yagufasha muri ibi ngibi bigiye kubona gusobanura, uraza muganga mwami agufashe. Birashoboka cyane ko waba ufite ikibazo runaka, ariko uraza kumpamagara kuri izi nomero ziri imbeza kuri screen, bityo agufashe gatanu ku kandi. Bityo rero namara kugufasha biraza kukubera byiza, kuko nawe uraba waba umwe mu bashije amafaranga, waba uri mu Rwanda, waba uri mu mahanga, mu Burundi, muri Amerika, aho waba uri hose araza kugufasha nguko amaze kuba yafasha aba bamere akabahereza miliyoni 55. Nawe rero bityo numara kuzuza ibyo muganga mwami ari bugufashe ari buze kuba yagusaba, uraza kuba umujeje amafaranga. Birashoboka ko wakubaka moteri, ibindi bintu byiza, cyangwa se business zawe zikagenda biturutse kuri uwo muganga, kuko iri niryo banga abakire bakoresha. Niba uri mushyashya kuri icano Inasho TV Show, ukora subscribe naho ngaho kukamenyetse kumutwa iburyo bwawe ahanditse subscribe cyangwa se sub, kugira ngo turusheho kubana gatanu ku kandi mu nguru ndetse n'ibiganiro byiza. Nuko ubyiboneye bira nibyo muganga mwami akora, gusa si byo byonyine, tugiye kuba twagaruka ku bintu byinshi ashobora kuba yagufasha abakire, akaba nayo mabanga bakoresha ndetse bakaba barayagwisha, kugira ngo wowe bwawe ntihagire ikintu na kimwe wigezaho. Reka dutangire rero, ngira ngo washeringe video ku nshuti zawe aho baba bari hose, kugira ngo turusheho kubana n'ubundi wamaze kuba wakora aka gatendo. Ngibyo rero ibyo tugiye kuba twagarukaho, bikoreshe aka kanya nawe ubashe kuba aba umujeje amafaranga mu gihugu cy'u Rwanda. Birashoboka cyane ko waba ufite business ariko ikaba itagira abakiriya, cyangwa se ukaba ukora nibigende kandi nyamara ubona ko washyizemo imbaraga zawe zose. Bityo rero niba uzi neza ko ibyo bintu bikunda bikakubaho, ukabura abakiriya kandi ufite karite nziza y'ibintu byawe, hamagara muganga mwami agwereza umuti, uratuma abakira bisukiranye wawe mu rugo, bityo nawe ukabasha kubatunga gatubutse. Ndakubwira ngo hamagara muganga mwami agwereza umuti, urifashisha mu gucuruza ibicuruzwa byawe bigashira, nibacuruzaga gataro kagahita kaba butike nziza cyane. Ndabibutsa ko abakire benshi mu ngi yagoma iri niryo banga bakoresha bahamagaye muganga mwami, bityo abafasha kuri iri banga. Haherereye n'ubundi ni Kibungo, niho nyina ashobora kuba yagufashiriza bityo, cyangwa se akakuvura online mu gihe ujuje ibisabwa, bityo nawe ukabasha kubacuruza ibintu byawe bikagenda. Abantu benshi mwakomeje kugenda murumva babaye abastar, ndetse bakababwira ko bafite umuruzi cyangwa se umuntu ubaragurira, bityo rero nawe niba ushaka ko ibyo byose ko wabigeraho ukatangira ukagenda mu modoka meza, ndetse nawe ibintu byose ukoze bigakunda, indirimbo niba uri n'umuhanzi wayikora ari yawe igakundwa, cyangwa se wanayikorana n'abandi bantu igakundwa, hamagara muganga mwami agusupportinge muri ibyo byose, kuko n'ubundi bantu bose ubona bafite ibyo bagezeho baramwifashishije kandi yarabafashije. Nawe rero uyu munsi birashoboka ko yagufasha, nuramuka utinyutse ugahamagara izo nimero ziri imbere zawe kuri screen, agufashe muri ibyo byose, nawe ubashe kuba icyamamare mu gihugu cy'u Rwanda, ndetse ubashe no kuba wacuruza ibintu byose bigende, nuramuka wemeranyije nawe ndetse akagusaba ibintu runaka, ubundi nawe akabasha kuba yaguha umuti uragutuma ibyo byose bigeraho. Birashoboka cyane ko waba ushaka umutungo kwa muganga mwami, bityo nawe wamuhamagara kano kanya direct akagufasha kuri ibyo byose, n'ubundi ukabasha kuba wabona umutungo. Uku kwezi gushobora kuba kwashira warabaye umujeje amafaranga mu gihe cyose uraba wujuje ibi ngibi muganga mwami ariwoze kuba yagusaba, n'ubundi muhamagara kakanya kuri wowe wifuza ko yakuvura inyatsi, kuri wowe ushaka ko business zawe zigenda, bityo akaguha umuti uratuma abakiriya bisukiranye wawe mu rugo, urahamagara muganga mwami agukubita umuti, ubundi abakiriya wawe uzajya ubura
nicyo ubahereza kubera ko araba yamaze kugutera amahirwe cyangwa se amashaba yo gutuma ibyo byose bigenda cyangwa se bigacuruzwa mu gihe gitoya. Nanone si ibyo byonyine, niba ubizi neza ko ufite umugore wawe mutaka icyumvikana kandi ukamukunda cyangwa se mwarakundanye n'umukobwa ariko kugizana no kumurekura ntabwo ubishaka, hamagara muganga mwami nawe agufashe. Ni kuri zo nimero zino imbere za kuri screen agufashe, nk'uko umaze kwibonera ibitangaza igisambo cyari cyarajujubije abaturage hano mu mujyi wa Rubavu bagitewe akajwiga muri aya masaha. N'ubundi na masaha saa yine n'iminota nibwo iki gisambo gitawe muri yombi, gusa n'ubundi uyu mugabo yahamagaye muganga mwami online bityo abashe kuba yamuvura kubera ko cyari cyaramaze kuba cyatwara amamashini y'abantu ndetse by'umwihariko uyu mukire we hafi no kumwica cyangwa ibyo masaha nijoro, kandi cyari cyitwaje n'ibikoresho nyine gakondo gishobora kuba cyakifashisha mu gihe umuntu wese agitangiriye mu buryo butari ngombwa, ku buryo cyari cyiteguye ko umuntu wari we wese cyahura nawe cyatakimutera uwakajwiga. Gusa n'ubundi muganga mwami abashe kuba yamuta mu wakajwiga. Ni muri aka kanya nibwo yamaze kuba bya batariki 25 z'ukwezi kwa 9 nibwo muganga mwami akoze ibitangaza hano mu mujyi wa Rubavu, bibutsa ko amaze no gutanga miliyoni 55 ndetse akaba bikoreye ku karubanda. Ibi ngibi byose bikaba bibaye amaso y'abantu benshi barimo barareba. Ndibaza wowe rero icyo ugamije cyangwa se icyo usigaje usibye kubahamagara muganga mwami nawe akagufasha ugatera imbere ukaba umujejeta franga. Ibyo ngibyo nuramukubikoze birarushaho kuba byiza kuri wowe kubera ko amahirwe yawe na uyu munsi na wundi munsi azongera kubaho kubera ko nuhamagara muganga mwami araza kugufasha mu bibazo byawe byose ndetse akuvure guhereza umuti uratuma ibicuruzwa byawe bigenda. Igisambo cyakujujubije iwawe mu rugo arakigufatira ndetse nawe ubwo ufite ikibazo cy'ugukomereye cy'uburwayi hamagara muganga mwami agufashe akuvure uri ibyo byose. N'umuganga ntabwo ari umurozi ujye utandukanya ibyo bintu. Nuramukubikoze uyu munsi urabasha kuba umujijita franga, bikore nonaha kugira ngo nawe ubashe kubagira amahirwe yo kuba watunga ugatunganirwa. Bityo niba ufite business by'umwihariko yanze kugenda kandi ukaba ushaka ko business yawe itera imbere kugira abakiriya benshi cyane barenze abo wari usanzwe ufite, bityo nawe ibicuruzwa byawe ukabyongerera igiciro kubera ko uraba ufite amahirwe menshi yo kuba wagira abakiriya benshi bari bukugane, hamagara rero muganga mwami nawe agufashe atume ibintu byawe bigenda neza ndetse agufashe kuba watera imbere vuba. Ngibyo rero byakomeje kugenda biravugwa, numuhamagara akakanyaraza kugufasha ndetse notinda cyangwa se ukazubara ntabwo nyine birumvikana amahirwe yawe araba ari make. Inyatsi arayikuvura aguhereza umuti uratuma abantu bagukunda ndetse niba ufite umukobwa wihebeye kandi ukaba ushaka ko agukunda nawe akwihebera urahamagara muganga mwami bityo agufashe aguhereze ibyo byose. Ngaho rero uko ibintu bimeze nuramuka uhamagaye muganga aragufasha muri ibyo byose bikora kakanya ubashiko wa mujijeta franga. Ngubwira ngo nyereka ko turi kumwe ukanda subscribe igitekerezo cyane ngenzi cyane ndaza kuba ngisoma. Ciao ciao.